Ahantu abagabo bakunda kwifashisha mu guca inyuma abagore babo. Hirya no hino ku isi hakunze kuvugwa abagabo baca inyuma abo bashakanye, ugasanga abagore bamwe bagira ikibazo cyo kuvumbura ahantu abo bagabo babo babikorera. Hamwe muri aho hantu ni aha ngaha: mu biro. Abagabo benshi batinya gusohokana n'abagore cyangwa abakobwa babatereta kugira ngo abagore babo cyangwa undi muntu wo mu muryango atabafata, bagahitamo gukorera imibonano mpuzabitsina mu biro bakoreramo akazi ka buri munsi, dore ko akenshi abenshi muri bo baba bakorera ahantu heza rimwe na rimwe haruta no mu byumba byabo. Ubushakashatsi bwakozwe mu mwaka w'2000 bwagaragaje ko abagabo 37% bari hagati y'imyaka 25 na 45, iyo barimo guca abagore babo inyuma badashobora kurenga ibiro byabo. Ahandi ni mu bukwe. Mu gihe cy'ubukwe, abagabo benshi baba bafite gahunda yo kuza guca abagore babo inyuma cyane iyo ari ubukwe bose bafitemo akazi kuko baba batari kumwe igihe kinini. Umugabo rero ashobora gucunga ku ijisho umugore we mu gihe ari mu kazi, agahita ajya hafi aho atiriwe agera kure, kugira ngo bataza kumuvumbura, ubundi agahita ashaka aho akoranira imibonano mpuzabitsina n'inshoreke ye cyangwa n'undi bamenyaniye aho, yaba mu bakobwa baherekeje umugeni cyangwa mu bandi batumirwa. Hari n'ukundi bishobora kugenda kugira ngo umugabo ace inyuma umugore we mu gihe cy'ubukwe. Aha ni igihe batangiye kunywa, umugore yamara gufata kamwe, umugabo akamureba ku jisho ubundi akamuca inyuma atuje kuko aba azi ko umugore we arimo kunywa kandi ari mu bandi nta rungu riri buze kumwica, kandi ntibajye kure y'aho ubukwe burimo kubera. Urundi rugero ni nk'iyo ubukwe bwabereye muri hoteli. Umugabo ashobora guhita ajya mu cyumba kimwe cy'iyo hoteli n'inshoreke ye. Ahandi ni mu nama z'ababyeyi. Aha bikunda kugaragara cyane mu bagize komite nkuru y'ababyeyi, nk'iyo umuyobozi w'iyo komite ari umugabo akaba yungirijwe n'umugore. Hari igihe umugabo ava mu rugo avuze ko agiye mu nama y'ababyeyi, maze akajya kwibonanira n'umugore umwungirije. Ibi ntibikunda guteza abagabo ibibazo kuko abo bagore baba bagaragara nk'abagore bafite ingufu kandi nk'abayobozi ku buryo kubakeka biba biri kure. Ahandi ni mu mahoteli cyangwa utubari biri kure y'ingo zabo. Ibi bivuze ahantu hihishe hatagaragara kandi hatagerwa na buri muntu, cyangwa ahantu adashobora guhurira n'abo mu muryango we kugira ngo akore ibyo yifuza nta muntu yikanga, nta n'icyo yikanga, kandi akenshi abagabo bakaba babikora mu minsi no mu masaha y'akazi kugira ngo batabura mu rugo abagore bakirirwa bababaza aho bagiye. Ubu bushakashatsi bwerekanye ahantu hane gusa, ariko si ho honyine hashoboka kwifashishwa mu guca inyuma abo bashakanye nk'uko mubizi. Iyi nkuru tuyikesha draguebonlieu.com, mukaba muyigejejweho na Bangambiki Habyarimana.